Niyo azanga ntitwanamumenya, nitwahurira mu nzira ntitwamumenya. Ahubwo tubanze tumenye uwo muntu ninde, ni uwuhe, arasata. None se ubwo ikibazo kumubwira ngo wihanganye, ndaje nguvane ngo muri abo bagome n'abagambanyi n'abaki, ngo noneho numva umugore aramubwiye ngo kandi nakubwiye ngo twimuke, ngo uriyangira. Yaramurongoye nyine, hari ikindi se Rugema akora? Fabi, mbabarira. Yego, uzarira amarira gushiremo. Ufite umugabo ntashobotse, yaramurongoye. Fabi, nibyo. Noneho njye naguhaye urugero rubiri, muvandimwe, sibyo? Tuzi yuko mama wa Iribagiza afite abana babiri, Iribagiza na Rurangirwa. Amwise mama Burino, agiye kumwimura. Ubwo urumva icyo kintu hatarimo ikintu? Reba imyaka yose ishize, wowe mugore we neza utari uzi ko uwo mugore ahari. Amubitsemo iki se? Ni zahabu amubitsemo? Ni ikimuga se? Ni umusazi se? Arambwira, nabimubajije, arambwira ngo ni nuza, ngo ni mission, ngo ntuzi ngo i mission ngo mba ndimo, ngo hari nuza, ngo hari Ni umuntu ngo ngira ngo mission nyine. nikize umuntu, ngo uwo mugore ngo nawe ngo tekereza. Ni mission nyine, ya mission ajya kugendamo akajya kuruhukira kwa nyina wa Iribagiza. Cyakoza ngere igitekerezo numva ngize, abaye yaramurongoye nabwo byaba ari andi mahirwe da, nubwo uruhande rumwe bibabaje. Mbese ubwo yaramurongoye ari wenda afite iyo mitungo, yaramurongoye, urumva ari icyaha Fabi. cye? Rekera aho ngaho nawe ukomeza kunjomba ibikwasi. Ntabwo ari ibikwasi, uruhande rumwe ni ibibazo. Njyewe uzi Sibyo? ukuntu namubwiye? Naramubwiye ngo nisanga yaraza aho mama Iribagiza ari, nzikora mu nda. Rugema ahorana iturufu, njyewe ndabizi neza. Icyo kintu ni nacyo kintu yishingikirije. Niba nyina wa Iribagiza yaramurongoye ari umugore we, ahubwo turakize. Hanagura amarira. Ngenda umva yaba ari deal nzima. Mbese bajya kuturega gute kandi nyina wa Iribagiza ari umugabo wa Noza, ari umugore wa Rugema? Uzashorerana n'abagore bagera hejuru, ariko uwo mugore yaba afite akamaro kurenza mama Kanyana. Ntubabare ku bw'amagambo ndi kukubwira, ariko njyewe ndimo ndanariza mu bwonko bwanjye, sibyo? Kandi ubyumve muvandimwe, kuko niba Rugema yararongoye mama wa Iribagiza, akaba ari we amubitse, aramufata nk'umugore we, Rugema ni intwari, kuko nta kibazo cyatugeraho, mama Iribagiza yadutabara. Ahubwo nawe tekereza uburyo wakuramo akawe karenge. Si ukuvuga ngo mutandukane, ushobora kugira utwo unyereza hakiri kare. Ibyo kunyereza byo narabinyereje, ndabizi. Mfite na konti atazi. Yego, aho rero mukine natwe tumukine. Ese Fabi, ubu kuko yahita nca inyuma nanone gutya? Ariko noneho, ariko mukana, ubundi urwo rukundo rukunda uriya mugabo wawe, ntabwo wabibonye ko nta rukundo agira? Icye narabikubwiye, akunda abagore kurenza ibindi bintu byose. Yakuzaniye mama Kanyana, sibyo? Yangiye hejuru, ibyo ni ibintu uzi. Urihangana. Noneho utekereza ko iyo myaka yose mama wa Iribagiza yamubika? Shikama nyine ube mbega ujye ubara abakeba, abakeba, abakeba. Ariko ngaho nyumvira Fabi nawe. None se Fabi, ko numva bigoye, tuzamubona gute? None se urapanga iki? Uri kumbwira iki nawe? Urafashe iki? Ikibazo ni uko ubu basanga ba kamarade bagezeyo, ngiye bakanyicira mu nzira, n'ukuntu nanjye mbatinya. Nakabaye wenda dutekereje ukuntu twajya kumushaka tukamubona mbere y'igihe, ariko ni ukurya runono Rugema nyine, tukamukurikirana kugira ngo tumenye ahantu ari. Wazamwiba se, wazamwiba telefone, noneho tukareba abantu agenda ahamagarana na nabo. Location yaho nyine tukayimenya. Ukabahamagara tukamenya Ni ahantu ari, GPS. tukazajya tukajyayo. Kunze ba films umusara, murabona ibintu biraza kuba byagenda gute, ko tumaze kuba twabona ko Nyiranambara ndetse na Fabiola biyemeje kuba bakurikira Rugema bakajya kureba uriya mugore mama Iribagiza? Se baraza kuba bamubona cyangwa baramubura? Byose rero turabirebera hamwe bikomeje kugenda biranga ino filimi yacu Inzira y'Umusaraba, episode igiye kuba yakurikira iyi ngiyi, kubera ko ni ibintu byiza cyane bigiye kuba byayiranga. Twamaze kuba twabona ko Rugema yamaze kuba yabeshya uyu muryango we, akawubeshya ko nta wundi muryango agira, akawubeshya ko atazi ahantu mama Iribagiza ari. Mwamaze kuba mwabona ko Nyiranambara rero yabashije kuba yamuvumbura, aribyo arimo abwira uno mukobwa Fabiola, ati bagomba kuba bashyiraho Rugema GPS kubera ibintu yabakoreye. Rero umwandira kuri iryo jambo ryanditseho subscribe nimba uri kuribona, nurangiza umanuke hasi muri comment ushyiremo ibitekerezo byawe by'uburyo uri kugenda ubonamo filimi zawe y'umusaraba. Nimba nta n'ibitekerezo ufite, ushyiremo ama emoji y'umutima kugira ngo dukomeze kugenda tubana ibintu bimeze neza gatanu kuri gatanu, yuko ni byinshi cyane tugiye. Tugiye gukomeza tugenda turebera hamwe biba bikomeje kugenda bishimisha abantu benshi bakunda filime Inzira y'Umusaraba, bakomeza kuyikurikira umunsi ku munsi, episode ku yindi, kubera ko noneho filime yacu igiye kuba yagana ahantu haryoshye cyane, kubera ko twamaze kubona ko Rugema ibyo bimaze kuba byarangira, Iribagiza yabashije kuba yabona mama we. Noneho kuri ino nshuro uri kumva ko ari ibintu byiza cyane byabashije kuba byashimisha abantu benshi. Ariko ikintu cyababaje abantu ni uko Iribagiza n'ubwo yabonye mama we batabashije kuba bakumvikana neza. Mama we ntabwo yabashije kuba yamenya uyu mwana w'umukobwa Iribagiza. Se mama Iribagiza yabaye iki gituma atibuka umwana we? Byose rero turagenda tubirebera hamwe akantu kamwe ku kandi. Biba bikomeje kugenda biranga ino filimi yacu Inzira y'Umusaraba, yuko ni ibintu byiza kandi by'ibyishimo gusa ku bakunzi ba filimi Inzira y'Umusaraba. Se ibya Iribagiza na Cyusa we bigeze hehe? Ese bazakora ubukwe? Rero abantu benshi muri kugumya mwibaza ibibazo byinshi cyane, gusa uraza kuba wabisubizwa kuva wageze hano kuri ino channel. Rero ukandaho subscribe kugira ngo utazajya ubashe kuba wacikanwa na video zacu zigiye zitandukanye umunsi ku munsi, yuko tugenda tubakorera ibintu bijyanye n'ibitekerezo byanyu muba mwagiye mutanga. Rero nimba hari n'igitekerezo ufite wifuza ko cyazaza muri filimi Inzira y'Umusaraba, jya hasi muri comment, witonde, ufate umwanya ugitekereze, ucyandike neza ku buryo kirasomeka, kugira ngo tuzabashe kuba twagisoma, tubashe kuba twakurikiza ubusabe bwawe bw'ibyo washatse ko byahinduka muri filimi Inzira y'Umusaraba, yuko biba ari ibintu byiza cyane kuba namwe mubasha kuba mwatanga ibitekerezo byanyu bikagira aho bigera, mukaba mufata uruhare rwanyu mukarushyira hano muri ino filimi kugira ngo izabashe kuba yabageraho uko mubishaka. Urumva ko rero ari ibintu byiza cyane kuba udushyigikiye kuri uno muyoboro mushya kandi mugari w'abakunzi ba filimi Inzira y'Umusaraba baba bakomeje kugera umunsi ku munsi. Rero ni byinshi cyane tugiye gukomeza tugenda turebera hamwe. Mwamaze kuba mwabonamo rero ibintu bimwe na bimwe byagiye bibasha kuba byatungura abantu babasha kuba badukurikira, aho mwamaze kuba mwabona ko uyu mukobwa Fabiola ndetse na Nyiranambara batangiye kuba bakiga kuri Rugema, bashaka kuba bamukorera ibintu bitari byiza cyane, kubera ko bashaka kuba bamenya ahantu mama Iribagiza ari byanga bikunze. Uri kumva ko Rugema bagiye kuba bamugendaho, bakabasha kuba bamuneka buri ntambwe yose atera. Mwamaze kuba mwakumva ko rero uyu mugore Nyiranambara ndetse na Fabiola bari kuvuga ati: "Rugema tugomba kuba twamushyiraho GPS kugira ngo ahantu hose agiye tuzajye duhita tuhabona, kugira ngo tuzabashe kubona uriya mugore mama Iribagiza", kubera ko Rugema yari yarabahishe amabanga menshi cyane, kandi Rugema ntago ajya ashirayo. Na n'ubu hari andi mabanga akibitse, yuko muribuka neza ko yabwiye uriya mugore wa Kamarade ugiye kuzamuburanira mu rukiko ko agomba kuba yamubwira buri bimenyetso byose kugira ngo azabone uko bamuheraho bamuburanira. Mwumvishe rero Rugema ko yavuze buri kimwe cyose akeka ko baba bamurega, ariko hari andi mabanga agifite, yuko mwamaze kuba mwakumva ko Rugema ariwe wishe papa Iribagiza azize impanuka y'imodoka, ariwe warashe isasu kugira ngo ribashe kuba ryakica uriya mubyeyi papa Iribagiza. Yari ari kumwe rero na mama Iribagiza mu modoka ndetse na Iribagiza. Niho mama Iribagiza yahise atera ubwonko bwibutsa, nta bwenge bwibutsa afite. Uri kumva ko rero filimi yacu igiye kuba yagana ahandi hantu haryoshye cyane. Uri kumva ibintu bigiye kuba byazamo ni ibintu byiza cyane ku bakunzi ba filimi y'Umusaraba tutari twiteze ko turagenda tubonamo, kubera ko Iribagiza namara kuba yajya mu cyaro, agasubira mu cyaro, noneho uriya mubyeyi w'uko twatangiye kubona ko ari kugenda yibuka buri kimwe cyose uriya mwana w'umukobwa yamubwiye, akabasha kugenda agitekerezaho akanya ku kandi. Ese mubona we mwebwe biraza kuba byagenda gute? Rero nkorera kuri iryo jambo ryanditseho subscribe, nurangiza ujye muri comment ushyiremo ibitekerezo byawe by'uburyo uri kugenda ubonamo ino filimi y'Umusaraba. Nimba nta n'ibitekerezo ufite, ushyiremo ama emoji y'umutima kugira ngo dukomeze kugenda tubana ibintu bimeze neza, yuko biba ari byinshi cyane tuba turi kugenda turebera hamwe akantu kamwe ku kandi. Se wowe urabona biraza kuba byagenda gute, cyangwa iyi filimi iri kugusigira irihe somo? Kubera ko habasha kuba hatambukamo amasomo menshi kandi meza cyane agenda ashimisha abantu benshi babasha kuba badukurikira umunsi ku munsi, yuko twamugiye tubonamo ibintu byiza kandi bikomeje kugenda binanezeza abantu, aho twamaze kuba twabona ko uriya mwana w'umukobwa Iribagiza, nubwo afite agahinda kenshi, ariko aracyafite icyizere ko mama we bizagera igihe akabasha kuba yahinduka, akabasha kuba yamugarukira. Uri kumva ko ari ibintu byiza cyane. Nibyo Iribagiza yari arimo abwira uno mwana w'umuhungu cyose, avuga ati: "Njyewe nagiye kureba mama, ariko ntabwo yabashije kuba yamenya, yabashije kuba yanyihakana, ambwira ko umwana agira ari umwana umwe gusa." Kandi twamaze kuba twabibona koko uriya mugore nta kintu na kimwe yibuka. Niyo mpamvu atibutse ko Iribagiza ari umwana we, ntabwo yibuka ko afite Rurangirwa, umusore bita. Rurangirwa? Se mubona amaherezo araza kuba yahe? Rero jya hasi muri comment ushyiremo ibitekerezo byawe by'uburyo uri kugenda ubonamo ino filime Inzira y'Umusaraba. Niba nta n'ibitekerezo ufite, ushyiremo ama emoji y'umutima kugira ngo dukomeze kugenda tubana ibintu bimeze neza, yuko bari byinshi cyane tuba dukomeje kugenda turebera hamwe akantu kamwe ku kandi biba bikomeje kugenda biranga filimi yacu Inzira y'Umusaraba. Tuba turi kurebera hamwe ibintu byinshi kandi byiza cyane biba bikomeje kugenda binezeza abantu. Rero kora kuri iryo jambo ryanditseho subscribe kugira ngo tuzajye tubasha kuba twabana ibintu bimeze neza, yuko mumaze kuba mwakiyumvira ibintu byiza byabashije kuba byaranga ino filime, aho twamaze kubona ko uriya musore wacu Emile nawe yabashije kuba yakunda umukobwa wa Nyiranambara. Kuri ino nshuro bagiye kuba babana. Rero bashaka kuba bajya kumwereka kwerekana umubyeyi ashaka kujya, Emile ashaka kuba yajya kureba umubyeyi w'uriya mukobwa, kandi turabizi neza ko umubyeyi w'uriya mukobwa ari Nyiranambara. Mubona biraza kuba byagenda gute? Rero mujye hasi muri comment mubashe kuba mwatangamo ibitekerezo byanyu. Nimba nta n'ibitekerezo mufite, mushyiremo ama emoji y'umutima.